Silvestre ndi Rushingwangerero waturutse mu karere ka Ngororero mu murenge wabwira mu kagari ka Gashora. Nishimiye kugera hano mu kigo cya Nkumba utuje gutorezwa indangagaciro na kirazira z'umuco nyarwanda. Nkumba rero ubundi ahangaha hari ibintu nzavoma mu ahangaha nkabihuza n'akazi ka buri munsi dusanzwe dukora. Urugero kirazira niba ari kirazira kurya ruswa, kandi bivugwa ko mu kagari icyo kintu kigaragara cyakuruje serivisi abaturage. Iyo tugiye kuza kubyiga n'ubundi dukare cy'ubwenge tubihuze n'ibyo twari dusanzwe dukora mu baturage, hari indagaciro tuzigamo kubahiriza igihe, guha abaturage agaciro n'izindi nyinshi. Nkaba numva ari impamba tujye kura ahangaha izadufasha n'ubundi kujya kuzamura abaturage bacu dushyira umuturage ku isonga. Murakoze.